Yes, guys, nkuko nababwiye narabavugiye ubushize ndavuga nti tumaze iminsi dukora iyo bita kasuku steak. Uyu munsi nabwo ariko tugiye gukora iyo bita kasuku fish. Iyi ngiyi ni salmon fish ariko kubera ko ari twebwe tugiye kuyikora kandi akaba ari umwihariko wacu, tuba tuyise kasuku fish bya salmon bikavaho tukayigira yacu. Ubwo ni mu gikoni wacu. So iyo ugiye gukora salmon fish urayibona yari muri fridge, niyo mpamvu ubona ko imeze nk'ifite ikibarafu kinini cyane. So ugiye kuyikora rero urabanza kwanza ugashaka agapanu keza cyane kameze neza, ngira ngo urabibona gasa neza, ari para bya bindi by'inyamirambo na hena zikivugiza ibintu by'amapanu usanga yamaze kuzaho umugese n'ibiki byo ugasanga abantu barimo narya ingese. So icyo gihe rero uhita ukoresha ni spray. Spray nziza cyane ituma n'ubundi ibiboro byo kwifi bifata kunuza bifata ku mipanu yacu n'ibiki byose. Ngewe nta ni minimum ko ngo ndagukoresha, niyo mpamvu rero ngo ndagukoresha spray nkingiye. Ariki ibintu ndimo ndabigisha mwo kabyara mujye mubigerageza iwanyu mu mago yanyu, apana kujya kubigeregereza ahandi hantu mu ngo z'abandi bantu, mujye mubigerageza mu mago yanyu. Ubwo ubwo tuzabibona nabo kuri YouTube mwabishyize ngiye nabikora nkabishyiraho bikarongera bikaninjiza. So ubwo ngo kubireba cyangwa se kutabireba kwawe ubu nyinjirije cyangwa se iyo utanabirebye ntabwo ubu nyinjirije gusa ntabwo ari ibintu bikaze cyane. So iyo tumaze kubigenza gutya rero tuba tugiye gutangira noneho kugira gute icyo bita gusizoninga sasa kugira ngo agafi kacu kamere neza. Ngiye kubereka ikirungo ngiye nkunda gukoresha iyo ngiye gusizoninga, akarungo nkunda gukoresha iyo ngiye gusizoninga. Ndabizi neza ko hari abantu batigeze bumva ijambo bita seasoning icyo ari cyo. Ndaje mbasobanure seasoning icyo ari cyo mwo kabyara kuko ntabwo ariko twese tubyumva kimwe. So iyo ngiye gusizoninga ngerageza ibishoboka byose kubera ko ahangaha kino kirungo ndi gukoresha gifite garlic cyangwa se gifite katungurusumu kikaba gifitemo n'umunyu, ari nayo mpamvu bakite garlic salt. So ndaza kuzana na ka magi kugira ngo bize kuza kugenda neza. Iyo udafite magi nkingi isukika ukoresha za magi zinuza nyine z'agafu kameze uko. So magi yacu turayifata gutya kwa ko tugiye ku bakinga urifata gake gake nyine just kugira ngo kazi kuguhumura ukagenda usiga gake gake nubwo usiga aho nkuwo urimo urasiga ku mbora urumva hari abantu ngo bajya nazo bazikuna nabo bajya basigaho gake gake. So usigaho gake gake ukongera ukagira gutya. Impamvu rero nkunda gukoresha gloves ntabwo ari itegeko, ngiye nkunda gukoresha gloves gusa nyine kugira ngo nyine isuku ibe ari nyinshi cyane kurenza uko nabitekereza n'intoki. Urumva intoki hari igihe ukajya mu musarane akagira ibyo ukora n'intoki kugira gute intoki zacu ntabwo zizewe cyane. Niyo mpamvu nkunda gukoresha gloves. Wakoresha gloves cyangwa se ntiwazikoresha gloves zo ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu bya danje ko wazikoresha. So iyo umaze gushyiraho rero kantuza ka magi ndagenda nkafata ya ntuza yanjye ya seasoning yanjye nkazana nkajya nyine nshyiraho kubera ko ibirimo umunyu. So ndagerageza ibishoboka byose nkashyiramo nkashyiraho gake kugira ngo urwunyu rutaza kuza kuba rwinshi. Sinzi niba muri murabigereba neza cyangwa se niba muri muranabyumva neza ko harimo abantu baba bari aho ngaho gusa barimo barumva ibyo mvuga batareba ibyo ndimo ndakora. Abo nabo babaho cyane kandi baranahari nanone ntabwo ufite gusanga ku bantu bari buze kuza ino video harimo abantu bari bareba gusa ibyo nako bumva ibyo mvuga kubera ko wenda bazi ngo jesike izaba ipango araza kuza avuga ibintu by'ibigambo bitameshe bigeze gute. So bakaza gusa nyine bari bategereje kureba ibigambo bitameshe kandi yaza kwikureba n'uburyo bwo guteka n'ibiki byose. Ugasanga hari n'umuntu w'umudamu utarakorera umugabo w'akantu k'agafi ntakagaka, uwo nawe ni ikibazo. Icyo gihe nugira nkaza nkasigiriza hose kugira ngo bifate bimere neza. Ndaza nkasigiriza hose kugira ngo wa munyu wacu ugire gute wa munyu ukore neza byahatari. Niyo mpamvu ubona murasigiriza gake gake kugira ngo wa munyu ufate ukore neza cyane ibintu bize kuza gukomeza kugenda neza cyane nk'uko tuba tuna byifuza. Yes, kugira ngo mwabibonye. Iyo ndangije nk'uku nguku ndongera nganakarabamo gake, ariko rero hari akantu uri buze kuza gukenera niba ngafite ndaza kukababwira apu nakabonye ko ngafite nakabonye ndagafite rwose nk'uko kabyara mwe. Ndaza nahangaha nkashaka na ka bleba cyangwa se butter nako nkagasigaho kugira ngo noneho bya bintu bize kuza kurushaho kugenda bimera neza cyane, ariko binagire n'akandi kantu k'agahumuro kameze neza cyane. So ndaza nkafata kuri ka bara kanjye ibayita bara, ndaza nkongera nkagafataho nako nkagenda ngasigiriza gake gake kuri ka gafi kacu
kugira ngo kataza kugira gute kataza kuza gufatana ha ngira mwabibonye rwose uko bagenda bikora naho mujye mugenda mu byigande guys nimukaje murya nka matungo ugasanga umuntu ahora rya ibintu by'ibirayi ahora rya ibintu by'ijumba n'injumbure nta mwihariko nyine wakantu kameze neza cyane so niyo mpamvu mubona ndimo ndakora ibi byose kandi nka nabibigisha ku buntu mwogahamba urabona hari umuntu ushobora kuza akabigisha ibintu nk'ibi ngibi kuwo uretse gusa giye murebe kandi ndagasigirizaho fresh kugira ngo noneho bigende neza iyo kamaze kurangira ndagafata nka nagasigiriza hangaha hasi nagasigiriza hangaha hasi kuri ya panu yanjye mu rwego rwo kwirinda cyangwa se kwevita iki kwevita zanjye se ibara nayo iri mu bindi bintu by'amantiruye iyo mvuga antiruye mba mbivuze kugira ngo naba abantu bajye batekereza ngo Jesu kiza wa mipango ntiyasoma bajye bahita bemenya ko nasoma generalize shaka nize n'ahantu heza cyane nuko nyina ari abantu bari mu bashaka bashaka guhangana ndetse no kugira ubuti nasoma nasoma so yurangije gutya tugiye kugera sasa rero kuki tugiye kugera kuri processes itubwira ngo bigende gute tuyishyire sasa hehe tuyishyire mu ifuro dore turaza kwigirira gutya twamara kwigirira gutya tugana tuza tugakanda no kuri back iyo tumaze kuwakanda dukanda naha ngaha tugeza dutangira ibintu bikaba byatangiye bunyimo mu gace gake mu gihe kitarenze iminota 20 rwose naba ntangiye kuvovora gafi yes guys ngira ngo nabiberetse ukuntu babikora sindi buza kubereka ntangiye kurya gafi kanjye ariko mumenye ko rukongo wabikora nta kundi rero